ni umunyamakuru wamenyekanye hano mu Rwanda ku ba televiziyo ndetse na maradio, ariko kuri ubu ngubu akaba akora ikinyamakuru cye bwite Mama urwa Gasabo, ndetse yanakoraga kuri shedi ya YouTube akoreraho ibiganiro bye ku Karubanda. Ndicaye rero mbaye kuri website mbaye urareba kwa kundi umwana baraho bamubwiye bati bigiye gushya aya yati nkakubita umutwe nkakanguka ni website bitabigeze bitancika. Numugore wamamaye cyane, ariko nibagiye no kwabwira yuko kuri B&B Kigali na wahabarizwa. Gusa ariko bisa n'ibyagora cyane kukubwira ubuzima bw'uyu mubyeyi wamamaye cyane no kugeraho Perezida Paul Kagame amubwira ati ndakuzi mba nkubona ku mbuga nkoranyambaga. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Scovia Mutesi, ndi umwanditsi w'ikinyamakuru Mama urwa Gasabo. I see you every day on the media, social media. On the social media, yeah. Mbere yo kugusangiza ubuzima bwe bwite, reka mbanze nkubwire ko ku itariki ya 17 Gicurasi hari mu mwaka 2022, imyaka ibiri isa naho yirenze. Mu kiganiro Scovia Mutesi yagiranye n'Ukwezi TV, bamubajije mu busesenguzi bwe uko yakiriye kumva urubanza rwa Shimwe Dieudonné waruzwi ku izina rya Prince Kede, nako ahubwo ni nako akizwi kubera ko yoboye Rwanda Inspiration Backup yari isanzwe itegura irushanwa rya Miss Rwanda rwabaye mu muhezo. Icyo gihe yabisobanuye yuko hari impamvu nyinshi cyane urukiko rwe rwafashe uwo mwanzuro, ariko cy'ingenzi zikaba impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere yasobanuye ngo kwari uko ari amahano kukuburanishiriza urubanza nka ruriya mu ruhame kubera yuko havugwamo guhohotera abakobwa, kandi nanone ngo ni urubanza rushingiye cyane ku burere n'umuco bikajyana no kurinda abatangabuhamya. Ari nawe yasabye abantu kubyumva neza kuvuga yuko bashaka kurinda abatangabuhamya, ntabwo ngo ari uko bangaga yuko umutangabuhamya yamenyekana, ahubwo kuko harimo ibijyanye no gukoresha umubiri w'umuntu byaba ari gisebo kumva rubanda bumva uburyo byose byagenze, kuko ntaho byaba bitaniye no gushinyagurira uwahemukiwe n'ubundi. Ko preside yarasabye ko rubera mu ruhame ntibashake kurengera amagambo akomeye no kuzasobanura uburyo yakoze icyango atinye ko society mwanga nk'umuntu wakoze icyaha. Uyu muvandimwe arimo araruhama mu ruzi ariko yari kumwe n'abandi bantu benshi mu bwato. Scovia Mutesi icyo gihe yanavuze yuko itegeko rigena ko imanza nk'izi ngizi zikorerwa mu muhezo, ahubwo ibyavuye mu rubanza rwarangiye akaba ari byo bigezwe kuri rubanda, mbese ku baturage, ariko hatabaye uko babahohotewe bashinyagurirwa mu gihe biri gukekwa yuko ibyaha uregwa akurikiranwe hari ukuri. Ingingo ya kabiri Mutesi Scovia yatanze yagendeye ku itegeko riri mu gitabo kigena amategeko rivuga yuko minisitiri w'ubutabera afite uburenganzira bwo kureka gukurikirana uregwa mu rwego rwo kurengera abanyapolitiki. Kuri ingingo yasobanuye yuko iki kirego cyangwa se iyi kesi ya Prince Kede ishobora kuba irimo abandi bantu bakomeye cyane, bityo bikaba bingombwa yuko urukiko rujya mu muhezo wo kubarinda. Aha Scovia Mutesi nawe yahasobanuye mu buryo bubiri. Ubwa mbere yavuze kukuntu Prince Kede we yashakaga ko urubanza rwe rujya mu ruhame, ariko urukiko rukaba wenda rwararebye rugasanga nuramuka rugiye mu ruhame ashobora kuvuga abantu bose bari kumwe nawe, ubundi ugasanga ni abantu bakomeye cyane, maze aba bantu bikaba bibi cyane yuko bamenyekana wenda. Ariko ngo nkano mu muhezo umucamanza ibyo yabyumva akareba ubundi buryo abikemuramo wenda bitangije rubanda. Ariko mu muhezo harimo ubutabera bubi, harimo ubutabera bwa victim cyangwa inzira karengane, harimo ubutabera bwa big fish banze ko zinyeganyega mu nyanja. Hari itegeko ntibuka ariko rivuga ko ministeri w'ubutabera ahabwa ububasha n'itegeko ko ashobora gusaba ubushinjacyaha kudakurikira nuregwa cyangwa ukeko kubera inyungu za politiki. Urabona wenda bamurikiwe kugira ngo muvuge, urumva yaratubwiye ati umuntu uzavugana n'umuntu wagomeye ingoma uzabanze ubaze ingoma, ntabwo ndabona uko mbaze ingoma mu rukiko. Undi hari umuntu utariyo, hari umuntu wari ukwiye kuba ariyo aburana wahagaze ku maguru y'abira agatanga ari ya darapo akariho umuntu atazi uko yabaye mise. Mu kubyumvikanisha neza Ascovia yagize ati ibaze tugiye kumva tukumva nka ministri w'umuco n'urubyiruko ari muri ibi bintu, mbese bimwe bavuga yuko habaye guhererekanya abakobwa mu buryo bwo kubacuruza babakoresha imibonano mpuzabitsina, byaba bisebetse cyane kumva umuntu ajya gutoza abakobwa bo muri Miss Rwanda iby'umuco ari wona bakoreshaga ibi bintu, bityo aho kugira ngo byumvikane ko yabikoze byabera mu muhezo bagashaka ukundi babigenza iby'itegeko rirabyemera. Navuga byinshi cyane ibyo Mutesi Scovia yavuze muri iki kiganiro, ariko nababwiye yuko ari umunyamakuru ukomeye cyane kandi umunyamakuru uzwi cyane
azwi cyane kuri mamahuru rwa Gasabo mu nkuru za politike ndetse no kuvugisha ukuri. Yatangaje impamvu yahisemo gukora itangazamakuru muri uwo murongo. Umunyamakuru Mutesi Scovia azwi cyane kuri YouTube ku mazina mama urwa Gasabo TV ndetse akabazwa cyane no gusesengura byimbitse inkuru zitandukanye habo mu byoborere ubukungu ubutabera ndetse n'izindi zinyuranye. Yatangaje impamvu yahisemo gukora itangazamakuru muri uyu mujyo. Mu kiganiro yagiranye na The Choice Live, Scovia Mutesi yasobanuye yuko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 buri munyarwenya wese ari gutanga umusanzu we uko ashoboye ngo u Rwanda rurabagirane. Kubera iki yisanze mu nkuru za politiki? Haba yabaye umuhangu akabyandika, wenda akaba afite umuntu azimuhanga cyangwa ayifatiye akamuhamagara nawe akazishyiraho. Mu bantu 12 ugasanga batanu ni bo banyabo abandi sibo. Nuwo yimusomye akaba yisomye nabi yibeshya mu bari. Hano harimo ikindi kintu ntari narigeze numva wasanga n'abakandida bataracyumvise nkanje. Bamwe bavuga yuko ngo uyu mugore ari igishegabo, abandi bakavuga yuko ngo ari igiharamagara bijyanye n'umwuga akora n'uburyo asesengura inkuru za politike n'uburyo kandi avuga ibitagenda neza. Kubw'ibyo nawe akaba rero yarahisemo gukora itangazamakuru muri uwo mujyo kugira ngo avuganire abaturage ndetse atange n'umusanzu we mu kubaka u Rwanda. Akunda ukuri kandi akunda kuvugira abaturage, ari nako yemeza ko n'ubwabantu bamufata nk'umwihazi bitewe n'ibiganiro akora, ariko we ngo ntacyo umutima umushinja, ahubwo icyangombwa ngo nuko abari kuvugisha ukuri kandi atarenza amategeko. Scovia Mutesi ati bamwe babifata nko kwihara, ariko iyo utarenze ku mategeko ndetse n'amahame y'itangazamakuru nta kibazo kiba kibirimo. Impamvu bamwe babitinya nuko baba bashaka kurenga ku mategeko, kandi ahanini ikintu gishobora kuba kitabuzwa n'amategeko kandi abantu bashaka kucyumva. Aha rero niho bibarahawe ho gukoresha umutima nama wawe. Ndababwa ni wa muntu nkuko babivuze baragiye mutarara muzi ngo araye muri yange birarangiye ndamenyesha. Na hano rero kugisubizo nanonaho ntekereza ko umucamanza atabivuze atyo ntawo kubikora uhari. Ntekereza ko na gereza itamwakira kuko ntiwavuze ngo cyubahirizwe, kandi gereza isoma cya gipapuro wa mwanzuro uzanana n'umufungwa. Scovia Mutesi anaboneraho no guhamagarira abanyeshuri biga muri za kaminuza nkuru y'u Rwanda by'umwihariko abiga itangazamakuru gukunda itangazamakuru bagatanga umusanzu wabo ku gihugu. Hagati aho ndabutsa yuko ku itariki ya 4/2023 hari ku munsi wo kwibohora, nibwo Mutesi Scovia ari we wari uyoboye igitaramo cy'umunyabigwi mu muziki w'u Rwanda Makanyaga Abdul. Scovia ati nyuma yuko abantu babonye ubuvugizi baba bagomba no kwidagadura. N'umugore wirekura cyane ariko kandi n'umugore benshi batinya, mvuze yuko harimo n'abakomeye bamutinya ari ntabwo naba mbeshye cyangwa se aho naba ntanye gatoya habaho kunyihanganira. Kwavuga byinshi bukira bugacya kuri Mutesi Scovia, ariko nabwo munabyibuke cyane nubwo hasa naho hashize umwaka, ariko ntabwo ari igihe kinini cyane cyatuma iyi nkuru bamwe mwese mutayibuka. Muribuka ko mu minsi yari yashize nibwo abakurikirana uwitwa Kasuku kuri Twitter babuze konti ye, ubwo Twitter yari yayifunze. Ariko ikigaruka uyu Kasuku yahise yandika avuga yuko agarutse, ariko amakosa yo kubura kwa konti ye ayashyira ku munyamakuru Scovia Mutesi. Yanditse agira ati muraho, Twitter yanjye ibashije gusubiraho nubwo Scovia nabo bakorana bari bayipotinze ubwo namukoragaho ikiganiro. I'm back my people. Kugira ngo atagira n'umuntu bifata ukundi kono, njyewe icyo nababwira cyo nzavuga ukuri ikizaba kizabe. I don't fucking give a fuck. Ntago giving a fuck ibyo uraza kwandika muri comment, ntago giving a fuck ibyo undi muntu ashobora kuza kuvuga. Ndavuga ukuri kw'ibiriho. Uba barababare uwa nkundaga akabona ko navuze ukuri kwinshi anyange. I don't give a fuck. Niyo mpamvu nkunda kubibutsa ngo ukore subscribe cyangwa ubireke. Iyi ni inkuru yanditswe n'ikinyamakuru imirasiretv.com. Ni ikinyamakuru gikora mu Rwanda. Ariko Scovia Mutesi ukunda gusubiza abantu bamuvuzeho ariko mu buryo bw'amarenga kuri inshuro ntabwo yabashije kwitangira. Yanditse avuga ko uyu Kasuku yarakomeje kumuvugaho cyane amusebya, ariko we akamwihorera, ariko kuri inshuro ngo byarashobokaga yuko abihagurukira. Yagize ati uzi iminsi umaze ungendaho, ndaza kugerageza mbaze ribu niba kunyibasira wowe ubyemerewe hifashishijwe amategeko. Mwirirwa muntuka kuko mpugiye mu kazi,
mukagira ngo nzabura umunsi wo guhuguka. Kubera ko aba bombi bafite ababakurikira cyane ku mbuga nkoranyambaga zabo na cyane Twitter, bagiye batanga ibitekerezo ariko abenshi bibasira kasuku bamunenga. Hari abamubwiye ko nubwo bose bakora akazi keza ko kubaka igihugu ariko batagakora mu nzira zimwe, bityo kasuku akaba ari ntawe ahuriye na Scovia Mutesi. Wagiye kubyuka mu gitondo wabwira wa Scovia ngo ni Scovia yagutwitse. Ngo namuvuze nabi navuze uko ari kandi uko mubona. Witwa Gustave Mugisha agize ati, ariko rero nta mupfumvu mu ruho koko, nta n'inkumi yiga ya koko. Ubwo ubona ukusa n'isura yawe, ubwo ubona leta y'u Rwanda ikeneye umuntu nkawe kwayivugira. Ndagira ngo nkwibutse ko Scovia Mutesi urwo yapfa atari rwo wapfa. Uzarebe agasura ke n'ukusa bizagutera kwibaza neza uburiwe. Wenda ntabwo ngiye wende buze kuza gufata umwanya ngo nsome ibitekerezo bya benshi, ariko urwa rugero rw'umwe mu batanze ibitekerezo. Gusa batanze ibitekerezo benshi kuri iki gitekerezo cya kasuku cyo kwikoma Scovia Mutesi, bavugaga yuko bamunenga cyane bikomeye. Gusa kandi nubwo ngo ari abafana be banamugira inama yo gukora akazi ke atagize uwo yikoma, kuko ngo bigaragara nk'ubunyamwuga bukeya, yewe Bernarenga basaba Mutesi Scovia kwihanganira bene ibi ngibi. Haba Scovia Mutesi na kasuku bose bakora akazi k'itangazamakuru, bakebura abantu bakora ibitagenda neza nubwo babikora mu buryo butari bumwe, ariko bose bafite ababakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo, aho kasuku akunda gukoresha Instagram ye ndetse na YouTube, mu gihe Scovia Mutesi anafite ikinyamakuru mu buryo bwandika. Scovia Mutesi n'umunyarwandakazi ariko ukora umwuga w'itangazamakuru, nubwo nigeze kubikomozo haruguru. Yavukiye mu ntara y'Uburasirazuba mwaka 1986. Uyu munsi wa none akaba atuye mu mujyi wa Kigali. Usibye kuba atuye mu mujyi wa Kigali, n'umuyobozi w'ikinyamakuru Mama urwa Gasabo akadomo rwa, ni ikinyamakuru cyo kuri internet ariko na cyane cyandika inkuru zishingiye ku buringanire. Usibye nibyo, Mutesi Scovia yahawe amahugurwa mu kitwa IWMF cyangwa se Encounter Training Reporting Fellowship in Rwanda. Ni umugore ufite impano idasanzwe mu mwuga w'itangazamakuru, arimazemo imyaka itari mikeye, ariko nanone ntabwo ari imyaka myinshi cyane, gusa ntabwo bikuraho yuko ari umugore w'umunyamwuga. Bamwe bakunze kumwibazaho cyane nk'uko turi kubigarukaho muri iki kiganiro, ariko bamwe bakurikije ibyo avuga ndetse n'ibyo akora baravuga bati, ese uriya abanyate n'umugabo we? Icyo ngomba gukumbika niki? Icyo nemera cyo nuko umugabo wanjye akigiki? N'umugore ugaragaza ko ashyigikirwa n'umugabo we cyane bijyanye n'ibiganiro akora, kubera ko ari wakura imbaraga za mbere ndetse yewe n'ishyaka mu byo akora.